Bahikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi nizere yuko mumeze neza kandi muri kugira ibihe byiza cyane aho muherereye hose. Uyu munsi rero ndagira ngo mpereze abakobwa ibintu 12 ushobora kwereka umusore murimo murakundana yuko mukunda bimwe bitavugwa. Ibi bintu 12 ni bimwe mu bintu bizamugaragariza kenshi yuko mu byukuri bikurimo kandi umukunda nyabyo. Iyo umusore muri mu rukundo nawe, ikintu cya mbere ugomba kumenya kandi ukitaho nuko wirinda kwitwararika nk'umuntu utari mu rukundo. Irinde ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma umuca inyuma. Ni kenshi iyo umuntu ari mu mubano usanga yuko hari abantu benshi bashobora kuba bagushakisha hirya no hino. Iyo rero ukundana n'umusore kugira ngo umwereke yuko umwishimiye cyane, irinde ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma umuvanga n'undi muntu. Ni umuntu wumva yuko niba muri gukundana ni wowe gusa, nta wundi muntu ashaka kugira ngo yinjire mu mutima wawe. Rero iyo yabibonye yuko wamuhaye icyo kintu yuko wirinze ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma umuca inyuma, ni kimwe mu bintu bizamugaragariza 100% yuko muri kumwe nawe. Ni ukwirinda kumuhindura ushaka yuko aba nk'uko wowe ubyifuza. Yaba afite ibintu ashobora kuba akunda kano kanya, yaba ari kubaho mu buzima abayemo kano kanya, ariko wowe kuko umukunda cyangwa se kuko wifuza ko ajya mu rukundo nawe, ukumva yuko mu gihe atabaye nk'uko wowe ubishaka, urukundo ntabwo ruraba ruryoshye nk'uko ubitekereza. Reka mbahereze story imwe. Hari umusore uherutse kunyandikira arambwira ati, Natasha, nkundana n'umukobwa mu by'ukuri nta ndaramajoro n'amajoro mutekereza, turaganira ariko hari ikintu muri make yakigiye kuzansaza muri iyi minsi. Aranyandikira ambwira ati, niba utimutse aho wowe utuye ntabwo nshobora kuguha urukundo ngo dukundane. So, mukobwa winjiye mu buzima bw'umusore wifuje kugira ngo agukunde mukundane, ubu ibintu bimeze neza, none ubonye aho atuye wumvishije uko bitakunyuze. So uyu musore rero akaba ahangayikishijwe no kumva yuko kuba ari mu rukundo kandi yumva yishimiye uyu mukobwa ariko ntamwakiriye uko ari, ahubwo arashaka kugira ngo yinjire mu buzima bwe amuhindure. So ibi bintu rero ntabwo byereka abasore yuko bakunda by'ukuri iyo winjiye muri vie privée yabo cyane ushaka kugira ngo uhindure buri kintu cyose ubonye yuko kitakunejeje, ushaka kugira ngo kigende mu buryo bwawe. Rero mukobwa, niba ushaka kugira ngo umusore abone yuko umukunda, irinde kuba wahindura ubuzima bwe kubera yuko ushaka kugira ngo abeho nk'uko wowe ubishaka. Mukobwa, abasore ni kenshi bagahinga ugasanga nibo bata umwanya wabo cyane. Nk'uko mpora mbivuga cyane, mu rukundo ugomba gutanga 50% ku ruhande rw'umusore, nawe ku ruhande rw'umukobwa ugatanga 50%. Iyo umusore yicaye aho ari, yaba ari mu rugo, yaba ari ku ishuri, yaba ari mu kazi, akabona umwohereje message nziza cyane irimo umutoma mwiza cyane umwifuriza umunsi mwiza, umwereka muri make yuko uri kumutekereza nubwo atari hafi yawe, icyo ni ikintu nakubwira ko kizamugaragariza kenshi yuko umwishimiye. So ohereza utu message turyoheye umutima, turyoheye roho, amatwi muri make aho abona message yawe agashesha urumeza. Iyo message wicare uyitekerezeho, niba munashaka kugira ngo nzabahe imitoma ikora cyane, nabyo mubinsigira aho ngaho muri comment kugira ngo mbahereze iyo mitoma. Ikindi kintu, niba ushaka kugira ngo umusore wawe anezerwe cyane, muhe umwanya n'inshuti ze. Iyo umusore aje gukundana nawe, mbere yuko muhura yari afite ubuzima busanzwe, yari afite activities zisanzwe yabagamo, yari afite ubundi buzima muri makeya. Iyo rero aje mugahura, akenshi ku nshuro ya mbere ubona yuko ibintu byose bikiri umuriro, mwembi mwumva ko mudashaka kugira ngo mutandukane, ariko kugira ngo umwereke yuko umukunda cyane, muhereze umwanya agende abane n'inshuti ze, agende abe muri bwa buzima yari arimo, kuko niho ubona yuko ubuzima bw'umuntu bugenda bukura. Ntago gusa kubana n'umuntu mukabaho nk'aho mufungiwe ahantu hamwe, akenshi usanga yuko hari ibintu byinshi biri kwangirika, haba muri
emosiyo cyangwa se haba mu bitekerezo byawe usanga yuko ufungiye ahantu hamwe so muherezo uwo mwanya wo kwisanzura agenda aganire n'inshuti ze cyangwa se ajye gukora activities zo yakoraga mbere icyo ni ikintu kizamunezeza cyane nabona yuko ubimushishikarije mwereke yuko umwizeye iyo umusore akujeho akaguha urukundo ni ikintu akoraho cyane cyane kugira ngo ubibone mu byukuri ugire icyizere icyo cyizere rero cye akikugaragariza gute nuko akwereka yuko mu byukuri muri kumwe nawe gatanu kuri gatanu akirinda ibintu bishobora gutuma ugira ajaruzi cyangwa sakire akibuza ibintu byinshi kugira ngo akwereke yuko mu byukuri muri kumwe nawe gatanu kuri gatanu iyo rero abikweretse nkuko nguko kuko yabiharaniye yabikoreye kugira ngo wowe ugire iyo trust muri we mwereke yuko umwizeye nasohoka hanze si cyangwa ari kuvugana n'inshuti ze ntutangire kuvuga uti ariko se bari abantu uri kuganira nabo ni bande se ibintu bimeze gute mwereke yuko umufitiye ikizere niyo yaba ari kure yawe cyangwa se muri kumwe muzana ibintu byo gufuha cyane muri makeya ukoroshya ubuzima kuko niba yakweretse kwa gukunda mu byukuri nuko yaba yarabiharaniye cyane kugira ngo a building icyo kintu cya trust ubibone kandi ubigendereho so numwereka yuko ari umwizerwa hanze niyo mutaba muri kumwe ni ikintu kizamwereka yuko umukunda cyane irinde kwita ku bintu byahise iki ni ikintu mu byukuri iyo utakigaruye mu mubano wanyu mwembi ni ikintu kimwereka yuko mu byukuri umukunda cyane kuko iyo utangiye kuzana uti umu ex wawe yari ameze gute ese icyo wakoze last time nikishimishe you know ibintu nk'ibyo nyibyo byahise ukabigarura mu mubano wanyu ku kanya ugatangira kumubwira message ushobora kuba waramufatanye umunsi umwe cyangwa se umuntu yaramuhamagaye you know ibyo bintu byose ukagarura muri preza muri kumwe na ako kanya ni ibintu bibavuna umutima ariko iyo wirinze kuzana ibyo bintu byo muri passe ahubwo ukaviva le moment ukishimira ibyo bihe murimo ako kanya ibintu bimwereka yuko umukunda kuko arabona yuko ntago wita ku bintu byahise ahubwo urafocusinga kugira ngo urebe yuko umubano wanyu mwembi ushobora kubaho neza abasore banga intonganya za hatoya na hatoya ku bintu bidafatitse ku bintu utazi aho bishobora kuba biturutse ukabona gusura aho ngaho utangiye gutongana umuntu arahamagaye ubwo bibaye intambara cyangwa se akantu gatoya karabaye kabaye big deal iyo rero ukundanye n'umusore ukirinda ibintu by'intambara za hatoya na hatoya ni ikintu kimugaragariza yuko mu byukuri umwishimiye kandi umukunda kuko nta wishimira kuba mu rukundo rurimo stress cyangwa se uhora mutongana buri munsi buri munsi buri munsi iyo rero abona yuko utuje kandi ibyo bintu byo kuba wazana intonganya za buri kanya ni ikintu agukundira kandi akagushimira cyane kuba uri mu buzima bwe abasore n'abantu bakora cyane kugira ngo babone wishimye muri uwo mubano wanyu mu gihe ubona hari ikintu gito ashobora kuba yakoze kugira ngo unezerwe ibuka iteka guhora umushimira mushimire muri buri kintu cyose ubona yuko yakoze mu by'ukuri kandi cyakunejeje kikanamunyura nawe kuko yabishyizemo eforo nk'ucikwa kumubwira uti urakoze cyane kuba unkoreye kino kintu so ijambo urakoze cyane mu mubano wanyu ni ikintu cyubaka urukundo rw'abantu babiri bakundana so ibuka kumushimira cyane mu bintu bito yashobora kuba gukorera bitandukanye hirya no hino nkuko twebwe abakobwa cyangwa se abadamu hari igihe uba ufite stress ufite utubazo tutakoroheye mu buzima ugasanga urababaye cyane is the same n'abahungu nabo cyangwa abasore nabo bagira ibibazo nk'ibyo ngibyo nubona rero akwegere mu by'ukuri asa nkaho akubwira ibibazo ashobora kuba afite mutega amatwi gerageza urebe uburyo wakora ikintu icyo ari cyo cyose gishobora gutuma asubira muri mude akishima iyo abonye rero akwegere akabona umusanganijije urukundo ubona yuko ibibazo bye biguteye nawe ikibazo ni kimwe mu bintu mu by'ukuri bibanezeza cyane iyo babona yuko babonye aho bashyira urutugu bakubwira uburyo bababaye kandi bakubona yuko ubakiriye neza kandi wifuza ko icyo kintu cyabonerwa umuti cyangwa se mugashakisha izindi nzira zatuma icyo kibazo kiva mu nzira gerageza ube umwizerwa
iyo uri umwizerwa mu byukuri niyo yajya ahantu runaka hariho hose ni ikintu kizatuma akugirira icyizere kuko azi uyu mukobwa dukundana ni mukobwa ki niyihe mico afite niyo yahura n'undi muntu ameze gute n'umuntu waba ukuzi ijana ku ijana bitewe n'uburyo witwararika no muri sosiyete cyangwa se umwitwararikaho uburyo se mushobora kuba mwarakuye uburyo wamwitwararitseho ibi ni bimwe bishobora gutuma n'aka kanya kugirira icyo cyizere avuga ati umukobwa wanjye nubwo tutari kumwe nawe ariko ndamwizera cyane kuko nzi neza yuko nta mafuti menshi ashobora kumukorera haba akantu ko kubeshya gatoya gashobora kuzana ibintu byinshi arakwizera cyane mu magambo yose ushobora kuba wamubwira so ni byiza rero yuko uba umwizerwa imbere y'uwo musore wawe ikindi mwunganire mu bintu byose uzi neza yuko yishimira gukora iki ni ikintu kizatuma mu by'ukuri amenya yuko cyane iyo abona yuko yabuze amahoro yabize ibyuya burya iyo banasohotse bagiye hanze iyo bahuye n'ubundi buzima yani struggle ariko akabona yuko uri aho ngaho kugira ngo umutere inkunga umugire uti nta kidashoboka ibi bintu ushobora kubikora ibi bintu byacamo ibi bintu birashoboka ngufitiyemo icyizere ndabona kabisa uri capable umuhungu cyangwa se umusore iyo yumvishije amagambo nk'ayo ngayo ni kimwe mu bintu nakubwira yuko bimugaragariza yuko umukunda kandi umufitiyeho icyizere kizaza no muri future kuko watangiye kubimwereka mu gihe ubona yuko umushyigikiye mu tuntu dutoya arabibona yuko no mu gihe kizaza n'ibintu binini ushobora kuba uzaba ukiri mu ruhande rwe so iyo umushyigikiye rero cyane mu bintu ashobora kuba akunda byaba ishuri ukamupushinga uti ya you can do it genda ukore iyo masters ni ibintu bizatuma abona yuko mu by'ukuri umuri iruhande kandi umukunda utera inkunga mu bitekerezo muri buri kintu cyose uzambwira impinduka yabyo inyuma uko bizaba bimeze ikintu cya nyuma ahangaha iyo umunsi urangiye ubona yuko hari akabazo ufitanye nawe mbere y'uko uryama gerageza ukore uko ushoboye kose ubanze ukemure icyo kibazo mu gihe ubona yuko arakaye cyangwa se urakaye nawe gerageza umwereke yuko udashobora kwira utumvishije ijwi rye cyangwa se ngo musabane imbabazi mwembi kugira ngo ubuzima bwanyu bukomeze kuko ntababaho badakoranyijeho amahembe so nibyo bintu rero nari mbafitiye uyu munsi bakobwa aho muherereye hose nushyira ibi bintu mu bikorwa mu by'ukuri ndakuraye yuko umusore azabibona yuko umukunda kandi umwishimira umunsi ku wundi naho utaha rero imana ibarinde aho muri hose cha cha bye bye.